abakunzi b'umuryango TV ndabasuhuje Bamporiki Edouard yahoze ari umunyamabanga wa leta muri ministeri y'umuco n'urubyiruko urukiko rumaze kumukatira igihano cy'imyaka 4 ndetse n'ihazabu ya miliyoni 60 n'urubanza abantu benshi bari bakurikiranye abanyamakuru muri sare bakubise buzuye ariko nyirubwite mu isomerwa rye ry'urubanza kuri uyu munsi ntabwo yari yitabiriye ese yakiriye gute imikirize y'urubanza aracyafite iminsi 30 yo kuba yajuririra icyemezo yafatiwe n'urukiko ese azayijuririra yaburanye yemera icyaha abari bitabiriye hose bari bahanze amaso icyemezo cy'ubucamanza bavuga bati ese arababarirwa ko yasabye imbabazi ubushinjacyaha bwamucinjaga byinshi ndetse asabirwa no gufungwa mu gihe kingana n'imyaka 20 ndetse na miliyoni 100 y'ihazabu agomba kwishyura turi kumwe rero na Jean Paul Nkundineza ndagusuhuje usanzwe ukurikirana ibintu by'imanza urubanza rwa Bamporiki wabonye uburyo rwagenze kuri iyi nshuro kumva ngo bamukatiye imyaka 4 n'ihazabu ya miliyoni 60 wabyakiriye gute ese ubwabyo biraboneye wabyakiriye gute umuntu usanzwe ukurikira iby'imanza niba twemera ko icyemezo cyasomewe mu rukiko kandi tukaba tuzi ko hari soroga ku inkiko abantu bose bavuga ko ari ubutabera icyo yahawe ni ubutabera njyewe ndabyemera kuko inteko y'abacamanza batatu yari iyobowe na perezida w'urukiko bwe bwana Udahemuka Adolphe ni abacamanza banini ntabwo urubanza rwa Bamporiki rwafashwe nk'ikintu gitoya mu rukiko ni urubanza rwizweho bihagije baruha inteko y'abacamanza bashoboye yewe kugera no ku mwanditsi ni umwe mu banditsi banini muri uru rukiko kuko buriya ku nkiko harimo umwanditsi mukuru wa shef uriya rero wari urimo ashobora kuba ari nk'uwa kabiri mu banditsi b'uru rukiko njyewe ku ruhande rwanjye ntabwo ntunguwe n'icyemezo cy'urukiko ahubwo icyari kuntungura cyane ni nk'iyo umucamanza ahita ategeka ko ahita afatwa agafungwa ari nacyo abantu benshi bari biteze ariko batanafite ubumenyi bwinshi ku mategeko bose barimo kudutanga ese arafungwa ngo yageze mageragere do n'ibyo ngibyo ese arafungwa yageze mageragere yenda turaza kugenda tubigarukaho ariko ukurikiye uburyo iri buranisha ryagenze ku ruhande rwa Bamporiki yemeye ko yakiriye indonke ariko ubundi Maitre wa muri uri muhagarariye mu mategeko Habyarimana Jean Baptiste agasa n'ubiha indi shusho nk'umuntu wize amategeko akavuga ati hari harimo ubucuti mu bo bamushinja ko yaba yaratse ruswa nk'uko byavugwaga ibi byo Maitre yavugaga kuba hazamo inyoroshyo nuko yabisabaga uko abantu bari bakurikiye ibyaha yakozwe ibyo uburyo byahujwe mu mategeko wabonye icyaha koko gihwanye n'ibyo yakoze cyangwa se n'izo nyoroshyo zaba zajemo kugera uyu munsi Bamporiki ntabwo yafatiwe mu cyuho nta bifurumba bamufatanye yaba ari mu mufuka cyangwa mu modoka ye icyaha nubwo yacyemeye nawe ubwo ahindura inyito abanyarwanda barabyibuka ko ubwo Ribu yatangazaga ko yamutaye muri yombi ikanavuga ko yamutegetse kutava mu rugo rwe yabaga kumukurikiranya icyaha cya ruswa afata igihe cyo kubonana n'umunyamategeko we bafite ukuntu bicaye ubu bwabo bahindura bakurikije akurikije uko ayo mafaranga miliyoni 4,980,000 yafatanywe ebyiri ziri mu modoka y'umuyobozi w'umujyi ushinzwe imyubakire bwana Mera ntabwo n'amaguru izindi hafi eshatu nazo ziri kuri resepusiyo ya Grand Legacy rero we yavuze ko mu by'ukuri atari ruswa ahubwo kari agashimwe yari azaniwe n'inshuti umuvandimwe we yamwise umuvandimwe amwita inshuti amwita byose mu kuburana kuko bamaranye imyaka 17 ababikurikiranira hafi uyu mugabo Gatera na Robert ni inshuti y'akadasohoka ka Honorable Bamporiki Edouard ni umugabo wamubereye pare arongora ni umugabo wabaga uri muri mu b'imbere mu birori ibyo aribyo byose uyu mugabo yateguraga ndetse n'ibyago ibyiza n'ibibi barabisangiraga rero ni abantu hagati ubwabo bafite ibyo bapfuye bo bazi twe tutazi n'ibyo tumenya ari ibiguruka nk'ibishashagirana ariko mu by'ukuri bo ubwabo hari ibyo bapfuye ibyo rero bapfuye
nibyo byatumye umwe acinyuma ruhinga nzima asinyara inzego bimwe bampora iki yitwa gashimwe birangira bibaye ruswa twakubaza ku kibundi miliyoni eshanu zitaje mu modoka yampabwa n'amaguru cyane impamvu zagiye mu modoka yampabwa n'amaguru abanyarwanda bimenye nuko aho bari barimo kunywera muri hoteli muri Grand Legacy ntabwo n'amaguru yari guha lift honorable bankuriki kamugezi we bituma none ibintu bye byose abishyira mu modoka yampabwa n'amaguru twabajije ubundi ziriya eshatu zazo ntibazinywerera ko bari bahereye ku manywa banywa bataramye kandi bari bazi gutarama pe hari n'utuvideo twagiye duca dusirikira ubwo Ribe yavugaga ko yataye muri yombi bampora iki telefone yampabwa n'amaguru itariho bagaruye utuvideo barimo kubyinana igishakamba barabagaho bishuti bishoboka ko izo miliyoni eshatu mu by'ukuri zitari kuva kuri resebusiyo ahubwo zari kuva muri fagitire bari kuba bakosanye cyane ko n'abagabo bari bahereye kare bataramye banavuga bati nituza kunanirwa ntabwo n'amaguru aradutwara kuki mpabwa n'amaguru uvugwa muri dosiye dukurikije n'uburyo ubucamanza urukiko rwanzuye kuri iburanisha rya Bamporiki ushinjwa ruswa ndetse wanamijwe ibyaha kuki birengagije abandi bantu bose bavugwaga muri iyi dosiye ahubwo bikarangira havuzwe Bamporiki ari nawe wakatiwe kuri uyu munsi mpabwa n'amaguru impamvu atatawe muri yombi cyambere burya mu materime y'abafungwa hamuntu wishimira kugira ishumi donc abantu bari kuri dosere cyangwa batatu bituma baburana nabi bituma bigera hagati badashinjanya so mpabwa n'amaguru bwe bampora icyo ahisemo kumushinjura yemereye urukiko ko nubwo amafaranga yafatiwe modoka yampabwa n'amaguru mu by'ukuri yaraye abampora iki rero birumvikana ko nta mpamvu n'imwe mpabwa n'amaguru n'undi ari kuba ari imbere y'urukiko gusa ni umuntu wavuzweho mu rukiko uri mu bagarukwaho cyane ko n'inkomoko y'ayo mafaranga yari yazaniwe aturuka kuri kopi Bamporiki yari yagerageje kumuvugisha amusaba ko ikigo kitamamaza hano muri iki kiganiro cyitwa Romantic cy'ubucuruzi cyari cyafunzwe n'umujyi wa Kigali kandi mpabwa n'amaguru ashinzwe imyubakire hanyuma Anarubera mucaho aca kuri Bamporiki amusaba ko yamubwirira mpabwa n'amaguru akamufungurira icyo kigo igihe kiragera Bamporiki amuhamagaye amubwira ko atabifitiye uburenganzira pe ko atari wagifunze cyafunzwe na meya Bamporiki akanze kuri meya atari ko hari n'abandi bampamagaye reka ndikumvamo mpamagara muri benshi ngaho ibyo bintu bizahabera bihabera ariko nyuma bahafunge noneho kope ya miliyoni eshanu ziza nk'agashimwe ari nayo mpamvu Bamporiki ntabwo n'amaguru yaje muri iyo senariyo birumvikana ko kwari gusangira ntabwo n'amaguru Bamporiki aramuhamagaye ngo amusange kuri Grand Legacy basangire agafanta muri ibyo biganiro hagati aho ibifurumba by'amafaranga byaje kuri Grand Legacy bibasangaho ariko ntabwo n'amaguru so kumushinjura kuko na nyiri ubwite yarabyivugiye we yari mu Kigali cyangwa se nk'umuntu basanzwe basangira yaje azi nyine ko ari ugucira kuko bari mu birori bari kwisanga rero niyo mpamvu yagarutse cya kabiri iyo dosiye kuyihuza na mpabwa n'amaguru na Bamporiki yari guhita iba nini cyane ariko ya nini cyane hakazamo ibintu byo gushinjanya dosiye ikangirika ariko icyo ubugenzacyaha bwahisemo ni ukugenza Bamporiki Edouard gusa uyu mugabo mu ijoro ryo kuwa gatanu ijoro ribi kuri Bamporiki Gicurasi nawe yatawe muri yombi mu gitondo babarekuye umwe yibitegeka ko ataviwe undi asubira mu buzima busanzwe asubira no mu kazi abantu benshi bari baragize ngo ifungwa rya Bamporiki nitabwa muri yombi rye uwakoze kopi wamugambaniye n'impabwa n'amaguru oya ahubwo mu kanya ushobora kubigarukaho urugendo rwo kubata muri yombi rukomoka kuri Gatera na Ruberi wandikiye umuyobozi mukuru wa RIB amumenyesha ko amuhoza ku nkeke amwaka amafaranga hato na hato atanga ikirego gifunguye igihe kiragera amutega ayo madorari ibihumbi bitanu cyangwa se ayo manyarwanda asaga miliyoni eshanu uyu munsi nicyo cyavuyemo
Bamporiki yahanishijwe igihano cy'igifungo cy'imyaka 4 na miliyoni 60 z'ihazabu. Ubushinjacyaha bwari bwamwakiye igihano cy'imyaka 20 mu gizi y'igifungo na miliyoni 200 z'ihazabu. Kuba Bamporiki yarakurikiranywe afungiye mu rugo uku kuhabanya cyane cyane n'ubushinjacyaha bwari bwamusabiye nk'igihano, nyamara ibyaha bisa n'ibitahindutse cyane, harimo koroshya kuko bagendeye ku mwanya afite. No, icyifuzo cy'ubushinjacyaha sicyo cyemezo cy'urukiko, kuko ubushinjacyaha nta masaha 28 arashira bwari bwasabiye Bwanuwihoreye Jean Bosco imyaka 25 urukiko rutegeka ko agizwe umwere kuko nta shingiro ikirego cy'ubushinjacyaha gifite, bushobora no kumusabira imyaka 30 bwanamusabira burundu. Ahubwo inyito z'icyaha Bamporiki yarakurikiranwe, nicyo cyakuriwe kigera mu myaka 20. Mu gusesengura iburanisha n'imyitwarire ya Bamporiki n'uko urubanza rwagenze, abacamanza basanga mu by'ukuri habayemo kumuhanya ibyo byaha, hatabayemo kwicuza no guhinduka, yahanishwa igihano cy'imyaka 7. Ariko kubera ko inyito z'icyaha ubwacyo yahindutse, cyaha cyavuye kuri ruswa cyitwa cyaha cyo kwesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, kuba yemera ko ayo makopi yayagiyemo, kuba yemera ko yijanditse muri ibyo bintu ari umuyobozi akaba yarabisabiye imbabazi, yaba ari umukuru w'igihugu, umuryango w'abamo wa RPF no mu rukiko aratakambye, aravuga ngo igihe cyose nahabwa amahirwe singe muri gereza, waba ari umurunga w'ubuzima sigaje iminsi yose yo kubaho, igihe cyose urukiko rwaba rumpamije rwaba rushyize mu bikorwa icyifuzo cy'ubushinjacyaha, ubuzima bwanjye bwaba burangiriye aha kandi nkiri muto nkifite imbaraga zo gukorera igihugu. Ibyo byose rero urukiko rurabireba rukabigosora, rwarangiza rukabigena uko rwabishatse. Ahubwo Bamporiki ni uko abaye umuyobozi, iyo aza kuba ari Jean Paul Nkundineza usanzwe wishakishiriza ubuzima, rwari kumukatira n'imyaka 4 isubitse mu gihe cy'imyaka 4. Ariko kuko ari umuyobozi, umucamanza bigarutse kuko ari umuyobozi, wapi agomba iriya myaka 4 kuyikora kandi akayirangiza. Imyitwarire ya Bamporiki ndetse no kuba yaraburanye yemera icyaha ubwabyo, akatiwe imyaka 4 n'ihazabu ya miliyoni 60 nk'uko twagiye tubigarukaho, urabona iyi minsi 30 yemerewe n'amategeko aza yo kujurira, urabona azayikoresha gute? Se azajurira kandi yemera icyaha mu mboni zawe ukurikije uko umuzi n'uburyo agiye agaragara imbere y'ubutabera? Oya, uko amategeko ateganya ubu icyemezo kirajya muri sisiteme, Bamporiki abibone na Maitre Habyarimana Jean Baptiste abibone, igikurikira ni ukujurira mu rukiko rukuru kugira ngo akomeze atere imigeri tujo urukiko arusaba ko nk'uko buriya azagenda mu rukiko rukuru avuga ati nk'uko natangiye mburana nemera icyaha, ndacyatakamba ababyeyi, ndasaba ko mu bushishozi bwanyu mwaca inkoni zamba nkagabanyirizwa ibihano. Tujuru mwavoka we ashobora no kuzasaba imyaka 2 isubitse mu gihe cy'imyaka 2, kuko niba yarasabaga imyaka 5 yari yarasabwe imyaka yasubiye 20 n'ubushinjacyaha, umwavoka asaba 5, noneho urukiko rumuhaye none ejo bundi azasaba umwe, ntabwo twabihamya ariko ashobora no kumusabira umwaka umwe mu gihe cy'umwaka usubitse, cyangwa se akanavuga ati n'igihe amaze afunze kirahagije, n'iki nacyo ni igihano. Ntawe umenya imivune yabo. Erega ubundi umwavoka wishe umuntu ubyemera, umva araza akavuga ukuntu umuntu n'ubundi yari asanzwe arwara indwara nk'umunani n'ubundi yagombaga gupfa, donc umwavoka ashinzwe gushinjura no kurwanaho umukiriya wenyine, niko yabavoka baburana. Ni umunyamategeko udasanzwe mu kibuga, ok, ntabwo sanzwe mubona muri duwera z'imanza ziremereye Maitre Habyarimana Jean Baptiste, ariko ni umunyamategeko tujuru, ntabwo nzi profile ye cyane, ariko ni ubwa mbere nari mubonye mu rukiko nkanjye, kuko nkurikirana imanza zijya gusa nk'izaba Bamporiki nini. Buriya abanyamategeko bagira umwihariko, hari umunyamategeko w'uburana imanza mbonezamubano, imanza z'ubucuruzi n'imanza nshinjabyaha, niba ari hakaba n'uburana izi manza za Bamporiki zirimo za ruswa n'abayobozi n'ibiki. Nk'uko uyu Maitre witwa Bayisabire uzamubona mu bahanzi, mubone mu bakinnyi ba filime, mubone mu bakinnyi b'umupira,
uriya abazidi noneho kigusetse uriya abantu bahanzi n'abakinyi birangira batanabishyuye gusa ukuntu akaba yakwikundira akakuburanira waza respect icyo kintu nyimukazamishye uriya buri muntu abazi uburyo atereta dossier ye bitewe na dossier ye nyakubahwa perezida wa repubulika mu bubasha ahabwa n'itegeko ashobora gufungura umuntu cyangwa se akaba yamuha imbabazi iyo bigeze mu butabera bigenda bite ko bamuriki yandikiye perezida wa repubulika amwemerera ko yatsindonke ndetse akanazakira akanasaba imbabazi nyakubahwa perezida wa repubulika n'abanyarwanda ibi hari icyo bishobora gushyira igitutu ku bucamanza oya nta igitutu hano amagambo ya perezida Kagame nta igihe cyose umukuru w'igihugu itegeko nshinga twose rimwemerera no gutanga imbabazi ariko ntabwo aho imbabazi umuntu ukiri mu rukiko swat bamuriki nagenda akora imyaka ine nagera muri gereza yandikire umukuru w'igihugu mu bushishozi bwe yakwica ijisho rimwe akamubabarira kuko yababariye n'abandi bamubanjirije ntabwo honorable bamporiki ari we wa mbere waba ubabariwe na perezida Kagame mu myaka ya vuba cyane hari mu kwezi kwa cumi 2021 perezida Kagame yahaye imbabazi former PM Dr. Habumuremyi Pierre yari yarakatiwe imyaka itatu n'igice yaramurekuye ku mpamvu yari yarandikiye kuva kera yakomeje gusaba ko yarekurwa akajya kwivuza ni umugabo uhora mu bitaro by'umwami Faisal kubera indwara z'umutima n'amaso n'ibiki ariko kandi niyo profile ye kuba yarabaye former PM akaba komiseri muri komisiyo y'igihugu y'amatora umwanya we uyu munsi nta muntu urawuhabwa mu buryo buri official umwanya wo kuyobora inteko nyarwanda y'ururimi n'umuco ibyo byose byagiye bikusanywa hanyuma umukuru w'igihugu amuha imbabazi umukuru w'igihugu yahaye imbabazi madamu Victoria Umuhoza Ingabire yamuhaye imbabazi afunzwe imyaka umunani asigaje imyaka irindwi urumva ajyaho imbabazi abagore n'abakobwa bakuyemo inda so kuba bamporiki yahabwa imbabazi na perezida Kagame nta gitangaza cyaba kibaye nta nka yaba icitse amabere nta gikuba cyaba gicitse ni ibintu umukuru w'igihugu yemerewe n'itegeko nshinga ahubwo abantu bakubaza ngo kuki ngo bidakorerwa kuri bose none se abo ba mbere baba barazihawe bazihawe ari uko bamporiki yatawe muri yombi cyangwa yatangiye kuburana rwose imbabazi zo zibaho ariko naguma mu kibuga cyo kuburana azaburana bitware nk'imyaka ibiri urukiko nirutegeka ko ajya muri gereza abone kwandika asaba imbabazi ariko ntabwo perezida guha imbabazi utazi umusaza uko nguko ibintu byasirikiriye ngo Victoire Ingabire ngo yararekuwe ngo arekurwa atasabye imbabazi yaranditse asaba imbabazi igihe kiragera perezida arazimuha igihe kizagera n'ubundi bamporiki yandike yenda ibyo ni ibindi Jean Paul ariko turikiri ku bategetsi navuga ko bo hejuru uribuka uwitwa Isaac Munyakazi muri MINEDIC muri Minisiteri y'Uburezi yavuzweho kurya ruswa bigaragaye no kuri bamporiki ubu we yagiye imbere y'amategeko mu buryo bugaragara twavuga ko iki kintu cyo kurya ruswa twavuga ko gitanga isura yuko hari abandi babikora yenda bihije ese uburyo bakurikiranwa ukurikije uko wagiye ukurikira umurongo waba bose wabonye biri mu murongo nyawo ubihuze n'uburyo abantu baba bavuga honorable Isaac Munyakazi dogiteri mu byo kuri titire yari ruswa ariko imikorere yayo yatanzwe na nyiririya shuri ayiha uwitwa Dr. Alphonse umuyobozi yari umuyobozi wa REB icyo gihe uko iburanisha ryagenze ni umugabo wemeye ko bitari bikenewe ko ajya mu buhuza hagati ya nyiri ishuri no muri REB kugera aho byageze aho bajya gushyira 1500 mu modoka ariko Munyakazi ku giti cye ruswa ntiyigeze yemera mu buryo buri direct kuko atayifatanywe ni ibiganiro byabereye Kimironko muri hoteli imwe ariko asabira imbabazi ko ahubwo yagiye mu biganiro bihuza nyiri ishuri wari watsindishije abana benshi kugira ngo abaterankunga b'Abanyamerika bamuhe inkunga hanyuma n'umuyobozi wa REB cyangwa se umukozi wa REB witwa Dr. Alphonse rero birangira Munyakazi akatiwe igihano cy'imyaka itanu mu gihe cy'imyaka itanu isubitse Munyakazi ntiyahawe imbabazi ahubwo yarasubikiwe ahubwo
izi ruswa utavuze ngo ruswa ziravuze ubuhuha ubuhuha mu bayobozi twaba twibeshye ku kihe gipimo ninde ukereye ruswa uriya iyo urebye ibiganiro bya ruswa bya Bamporiki na Ruberi inkomoko yabyo icya mbere ikomoka muri friendship bafitanye hagati yabo ubushuti bwabo hagati ubushuti bwimbitse cyane icya kabiri igakomoka ku masezerano abantu bagira natazwi umwe ntayubahirize ikarangira ndubaza avuza ati nzakwishyura uriya inkomoko ya ruswa ya Bamporiki ikomoka ku witwa uraye neza Anita uraye neza Anita umugore wa Narubere yarafunzwe akekwaho ruswa ya miliyoni y'ibihumbi 500 yari yahaye umukozi wa Rema ariko iyo ruswa mu by'ukuri Anita niba yara nayitanze yitanganye mu buhanga bukomeye ku buryo ubushinjacyaha bwabuze ibimenyetso atitagirwa umwere agizwe umwere na Robert afata ibifurumba by'amamiliyoni menshi aha Bamporiki mu rukiko havuga 10 baravuga ko ari miliyoni 10 baravuga miliyoni 50 zagiye zijya mu bantu bakoze iyo operasiyo noneho nyuma Anita amenya ko mu by'ukuri yahawe ubutabera bitanyuze muri ruswa Bamporiki nk'umujama wabo nubwo ari minisitiri baramuhagarika isasa twamenye ko nta cyabaye bavuga n'abavuga ngo nta foto nta cyabaye nta makuru yari yatanzwe twamenye ko nta mafaranga yatanzwe icyakurikiye ni uko basabye ingaruka kandi nta nkuru kuri ruswa ubundi ari nko kwiruka se nicyo cyabaye baravuga bati urye tuzagutega ikindi gihe noneho abantu babapfiriye ndagira ngo byararangiye eba nyuma y'igihe gito bafunga romantike barongera baramwitabaza iyo nkomoko ya ruswa birakomoka ku ifungwa rya Anita kandi Anita ni umunyamujyi kandi buriya ruswa itangwa n'abanyamujyi ha umuntu nubona acakiranywe ruswa afatiwe mu cyuho cya ruswa shebinga na rimwe bari umugiga ku gipimo cya 80% ariko ari nubwo Imana iguhaga ubwenge bwose ukoresheje ikakuyobya waterura amabuye hakaza umucanga waterura umucanga hakaza sima paka ya ruswa yifatiwemo nta muntu utanga ruswa ku munsi wa mbere ngo ayifatirwemo niba koko ibyabaye ari operasiyo finaruma amaherezo y'inzira ni mu nzu biragaruka ikindi ibi bintu bya ruswa ikikwereka ko ari ibintu biba binakomeye niba uvuze gutyo ugasesengura Bamporiki ukajya mu bucuti bwite yari afitanye na Robert ukareba ukuntu bashwanye n'amafaranga n'ibiki ati buriya Jean-Paul ntiyavuga kuri Bamporiki batamukacitse $2,000 ayo ko nakaba n'umuntu A cyangwa B abishyize nko kuri comment muri iki kiganiro live ariko ntabwo ariko biri ruswa itangwa n'abanyabwenge abatayifatirwamo nibo benshi ugereranyije n'abafatwa hafatwa nka 0.5% ugereranyije n'abayitanga gusa nyuma y'amezi 4 turashimira ubutabera bw'u Rwanda ko Bamporiki yaregewe urukiko uyu munsi akaba hawe ubutabera mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi akaba cyemerewe n'amategeko gukomeza procedure zo kujura byibura iyo Bamporiki atajurira iyo Bamporiki ataburanishwa hari gusigara nk'uruki ku musozi ku muntu witwa Bamporiki utarafunzwe wafungirwe muri kasho nk'abandi ntanage no muri gereza ntanaburanishwe yari kuba ari archive itari nziza mu butabera bw'u Rwanda byibura uyu munsi hari step yuko Bamporiki yaburanye kandi yakatiwe ibindi bikazaba biza ikindi gihe tunasoza Jean Paul hari abantu bavuze Bamporiki ubwe imbere y'ubutabera yarivugiye ati mu by'ukuri ndamutse mfunzwe ntago naba mbonye amahirwe yo gukoresha imbaraga zanjye n'ubwenge bwanjye nkorera igihugu abandi bakavuga bati uzize ka karimi kawe
ntago tugije neza mbaraga zawe ukurikije uko wakurikije ibyo byose byarakurikijwe hakurikizwa amategeko nk'ayo ndi wese bitandukanye n'ibyo abantu batekerezaga kuba ari mu rugo mu mboni ya Jean Paul nawe avuga ko nacyo ari igihano ni igifungo kandi koko biranayemewe mu itegeko kuko nk'uko bagiye babisobanura mu bigano byacu byatambutse nta tegeko ryahungabanyijwe ryakurikije uko riri bashobora kugufungira mu rugo cyangwa se ugafungirwa muri gereza bitewe nuko itegeko mugiye hakiri urugendo rwo kugira ngo bahakorwe dosiye mu bucinjacyaha ndetse no mu bugenzacyaha byose birahuzwa ariko birangiye Bamporiki akatiwe imyaka 4 ndetse no gutanga ihazabu ya miliyoni 60 z'amafaranga y'u Rwanda akaba gifite iminsi 30 yo kujurira rero nkuko Jean Paul abigarutseho bikaba bigaragara ko bazajurira uwo mwanzuro twaje tuganira byinshi abakunzi b'umuryango TV ndabashimiye ibitekerezo byanyu turabyakira nk'ibisanzwe mukomeze mukurikire umuryango TV mukora subscribe kugira ngo live zacu zijye zibagereraho igihe ndetse nabacikanwe namwe mugakomeza kureba ikiganiro mu yandi masaha akurikira Ngendi Joseph iradukunda reka twoze kongera mu bindi biganiro bikurikira. Muraho waburi kubaka cyangwa se gusanuka ubukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje. Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Ibihe byiza mwese, niba ubangamiwe n'inzoga zisindisha zimena umutwe zikanaca intege umubiri, niyo Hope yabazaniye inkuru nziza. Yabazaniye inzoga nziza ziva mu Budage ndetse na Espagne kandi ku biciro zigura ku ruganda iwabo. Zirimo vodka energy mix yengerwa mu Budage igatera akanyamuneza n'imbaraga mu kwiyubakira urugo. Niyo Hope yabazaniye kandi inzoga bita Sahara na Estrella yengerwa muri Espagne ndetse n'izindi. Izi nzoga zose uzisanga hirya no hino mu gihugu mu dukopo twazo nabyo kurwana n'amacupa kandi zose nta mufu cyangwa hangover zitera. Ukeneye andi makuru yisumbuyeho wahamagara kuri nimero 0783 73 42 422. Tumwe mu rugero kandi abana bari munsi y'imyaka 18 nibemerewe kunywa inzoga. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Asia, Europe ndetse n'ahandi? United Scholar Center ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse n'ibya visa. Hari amahirwe yo kubona bourse kandi turi ku kigero cya 98 cy'ababona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House mu etaje ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri 0788 33 25 38.